Yeah, yeah. RNC amaraso majyana ubuyobozi bushaye, tuyitezeho byinshi dore ko bafite imigambi ihamye. Twese hamwe nta kabuza tuzatsinda. Ibyavuzwe riratashya abasore b'u Rwanda bahuje urugwiro. Ibyavuzwe riratashya abasore b'u Rwanda bahuje urugwiro. Inama n'imwe no guharanira impinduka mu banyarwanda. Inama n'imwe no guharanira impinduka mu banyarwanda. Bakabana batuje badahiriza umugozi. Turabashuhuje kandi turabahaye ikaze mwebwe abanyarwandakazi, mwebwe mwese mukurikiye ibiganiro byacu kuri radio televiziyo Umurindi, radio televiziyo Ihuriro, abo duhurira ku mbuga nkoranyambaga, namwe mwese mushaka impinduka mu Rwanda no mu karere. Uyu munsi turi ku wa gatandatu, itariki ni 15 Gashyantare umwaka 2025, Pretoria muri Afurika y'Epfo. Ni ngewe Claude Maria Benno Kayitare ubakiriye kandi ubahaye ikaze. Nkaba rero banyarwandakazi mpaye ikaze abadukurikira mwese nyine nkuko nari maze kubivuga, by'umwihariko abasanzwe mukurikirana ibiganiro byacu cyane cyane ku byerekeranye n'ibibera mu karere kacu muri iki gihe, aho u Rwanda nyine nkuko twese tubizi rwibasiye igihugu cya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo mu ntambara rwateje rwikingirije umutwe w'inyeshyamba wa M23. Uyu munsi rero tukaba turimo tubwirwa ko M23 yamaze kwinjira muri Bukavu. Banyarwandakazi, hagira umuntu uvuga ngo yafashe Bukavu, yinjiye muri Bukavu, no kuvuga imirwano irakomeza, no kuvuga intambara ni nk'izindi, ariko kuvuga ngo yafashe Bukavu ibyo ni bindi bintu umuntu atavuga muri aka kanya. Banyarwandakazi, kuvuga ngo Bukavu na Minembwe byafatwa, ariko umuntu akaba yakwibaza ati ariko se umutwe wa M23 uramutse koko ufashe umutwe wa M23 RDF nkuko tuwita, cyangwa se ingabo z'u Rwanda ziramutse zifashe Minembwe na Bukavu nkuko ariko barimo kwivugisha, bya bindi bita kwikirigita umuntu agaseka, biramutse koko bigenze bityo, umuntu yakwibaza ati ese byaha u Rwanda gutekana? Mwibaze neza ko iki ari igihugu cy'u Rwanda cyinjiye ku butaka bw'ikindi gihugu gifite sovereignty, gifite ubudahangarwa, gifite ubutavogerwa, hakaba harinjiye ingabo z'ikindi gihugu zikingirije inyeshyamba nazo kifindafindi. Ese ibi bizatuma u Rwanda rutera umutekano? Iki ni ikibazo numva nshaka ko buri munyarwanda wese ufite conscience ikora neza yakwiriye gushyira mu mutwe akibaza. Iyo dukurikiranye iby'intambara, buri muntu wese abivuga uko imboni ze zibibona, cyangwa se bikurikije n'uruhande ahengamiyemo. Utari mu Rwanda abona neza ko u Rwanda rwigabije igihugu cy'abaturanyi, rugatangiza intambara ndetse rukanashinga muri icyo gihugu imitwe inyuranye y'inyeshyamba, harimo M23 na Red Tabara. Mujya mwumva abatutsi b'abanyekongo bivugwa ko aribo barengerwa, abanyarwanda abanyekongo bavuga ikinyarwanda bivuga ko aribo barengerwa muri kiriya gihugu. Ese baba barahaye mandate cyangwa manda cyangwa se ubutumwa leta y'u Rwanda kujya kubarwanirira? Ese banyarwandakazi, nta wundi munyarwanda ufite akababaro mu gihugu cy'u Rwanda uri mu Rwanda? Nta wundi munyarwanda uri hutarizwa uburenganzira mu gihugu cy'u Rwanda? Kandi iryo hutaza rikaba rikorwa n'abanyarwanda, notama ubutegetsi bw'u Rwanda. Kuba tabizi, mwibuke neza ko mu mwaka w'1994 ubwo FPR yatsindaga intambara mu Rwanda, abenshi twashyigikiye kandi tukanayigiramo uruhare, nubwo kuri ubu ibyakozwe byose
ngo u Rwanda rujye mu maboko ya FPR Inkotanyi, byose byitirirwa umuntu umwe ariwe Paul Kagame, nawe akigabira akagabira akananyaga uwo yishakiye n'igihe abishakiye. Ubundi muri iriya ntambara cyangwa se muri uriya rugamba FPR Inkotanyi abenshi twari tuzi neza ko ari iyo gusubiza ijambo abatutsi, ça c'est bien vrai, bakandamijwe, gucyura impunzi z'abatutsi bari mu mahanga no kubashyira nabo mu butegetsi kugira ngo bawusangire n'abandi bari babusanzweho. Murabizi demarche zarabaye nyinshi cyane, imishyikirano yarabaye Arusha, za Nsere, za Paris, muvuga ahandi hose mushaka, ariko ibyabaye byose nta kintu byatanze. Ese wasubiza amaso inyuma yasanga ubwoko bw'abatutsi bwarakorewe koko icyo abenshi baharaniye? Reka mbabwire ibisubizo. Igisubizo cyaba ko abatari abatutsi bo babona ko ari byo koko, kuko abatutsi bigaruriye ubutegetsi muri 1994. Amashimo yabaye ya FPR ni ukuvuga ay'abanyarwanda bahoze ari impunzi bakarugarukamo. Ariko ntabwo ari ukuvuga ko abahoze ari impunzi bari hanze, ntabwo ari ukuvuga ko ari abatutsi bonyine b'abanyarwandakazi. Abenshi mu bari mu Rwanda barishwe. Abatutsi barokotse batishwe muri 1994 babashije gutona ku ngoma ya FPR Inkotanyi ni bake cyane, kandi uko imyaka yagiye yiyongera umubare w'abatutsi babashije gushyirwa cyangwa se babashije gutoneshwa n'ingoma ya FPR Inkotanyi ugenda ugabanuka umwaka ku mwaka. Ubu tumaze kugera ku mwaka wa 30, imyaka ibaye 30, hasigayemo bangahe? Hatangiyemo bangahe? Ni bande bitwaga ibyitso mbere gato ya 1994? Ni bande babikubitiwe? Ni bande babifungiwe? Ni bande batotejwe bakavanwa ku tuzi, bakavanwa muri za kaminuza, bakavanwa mu bindi bintu bari barimo, cyangwa se bakabasa muhawe mu bundi buryo barabaye écarté par barashyizwe ku ruhande n'abari bayoboye icyo gihe. Ndibuka neza muri 1994, 1995, 1996 abavuye hanze cyane cyane abavuye Bugande bakundaga kubaza abantu bati wowe kuki warokotse ute, kugeza naho bemeza ko utarishwe bavugaga ko nawe yaba yarishe akabarisha abandi batutsi. Ku muntu waturutse hanze cyane cyane Bugande bemezaga ko umututsi ukiriho mu Rwanda byanze bikunze agomba kuba yarabaye interahamwe. Umuntu ashobora kwibaza ati ibyo bintu byaturukaga hehe? Nibyo bababwiraga, nk'uko uyu munsi bagira batya bakababwira bati umuntu uvuze ko kanaka arengana, cyangwa ko hari akarengane mu Rwanda, cyangwa ko hari ikibazo mu Rwanda runaka, reka tuvuge ya matora bajya bavuga %100, ko ibyo bintu bitabaho ku isi ya rurema, ubivuze yitwa umwanzi w'igihugu. Uvuze ati ibyo byose FPR Inkotanyi irayoboye, ariko hakwiriye kubaho n'andi mashyaka kugira ngo habeho balance y'ibitekerezo, kugira ngo uwo ari we wese abashe gutanga igitekerezo cye kandi gitambuka. Murabizi neza ibitekerezo muri demokarasi bitorwa ku bwiganze bw'ababitanze. Ibi byose byabaga ari ukwerekana gusa ko nta muntu muzima babonaga mu gihugu cy'u Rwanda, ko twemejwe ko intambara ya FPR Inkotanyi yari yo gukura ku ngoyi abatutsi bari barakandamijwe n'izindi leta zabanjirije FPR Inkotanyi, ko hatashye cyangwa se hacyuwe abatutsi b'impunzi z'abanyarwanda, abitwa abanyamurenge baje mu ruhe rwego. Bo ni abanyarwanda bahehe? Bo bahunze iki? Bahunze ryari? Mu byumve. Hari umuntu ushobora kuvuga ati abanyamurenge ni abatutsi bo muri Kongo, bene baje mu Rwanda kugira gute? Kagame uyu munsi aratubwira ati bari abantu ni abanyekongo. Niba ari abanyekongo, ubu se mwese intambara irangira cyagiye inzu zandikwaho n'amakara ngo zafashwe, nta banyamurenge mwabonye? Abagiye bakora muri sa service de santé, abagiye bakora mu bwarimu, abagiye bakora ku makomine akibaho, murebe neza hari harimo abanyamurenge. Hari ururimi twajyaga tuvuga ngo ikintu cy'inana.
hari harimo abanyamurenge. None se turashaka kuvuga ko abanyamurenge icyo gihe batashye bitwaga abatutsi b'abanyarwanda, igihe noneho bashaka kujya guteza akajagari muri Kongo bakaba ariko bahinduka abatutsi b'abanyekongo, bakaba ariko noneho batangiye gusaba agataka kabo. Baje bahunga iki muri Kongo ko baje mu Rwanda muri 1994? Reka nibutse abanyarwanda ko muri 1995 abanyamurenge mu Rwanda bakuze nk'ibihumyo muri za ONG, ni ukuvuga imiryango mpuzamahanga, imiryango itagengwa na leta mpuzamahanga. Abenshi bagiye babonamo ibiraka, uzasanga muri za CICR, muri za Croix Rouge, muri za MSF, muri za OIM, urasanga muri za ONG zari nyinshi mu Rwanda muri icyo gihe. Abanyamurenge bari barimo none ku bwiganze, ibintu bitangiye kugenda neza. Wenda ama service de santé yarakoraga, ariko amashuri afunguwe, nibaza ko amashuri ashobora kuba yarafunguwe ahagana muri 1995, niba atari muri 1995. Abambere bagiye gusaba akazi k'ubwarimu bari abanyamurenge. Hari n'abanyamurenge banatubwiraga ko bafite diplome z'ubwarimu n'iz'ubuganga icyarimwe, kandi za humanité, atari ukuvuga ngo wenda umuntu yagiye muri kaminuza arangiza faculty imwe noneho yumva ashaka kwiyongeza ajya gufata indi faculty. Murabizi neza ko muri secondaire ibyo bintu bitabaho. Murabizi neza ko nta muntu wiga humanité ebyiri. Abanyamurenge iyo specialité bari bayifite. Wavuga se ko bayihawe nande? Ubwo hatangwaga amahugurwa y'abayipeji, ntabwo nibuka neza, ariko numva ari guhera muri za 1996 kujyana hejuru. Amahugurwa y'abayipeji, mwibuke, ndibuka neza habayeho projet y'Abahorandi, ariyo hagaragayemo nyakwigendera Mucyo Jean de Dieu. Projet z'Abahorandi zatanze amafaranga kugira ngo abantu benshi bari bacucitse muri za gereza, non seulement muri za gereza izo twita za prison centrale, hari n'abandi bari bagifungiye ku makomine, yewe makasho y'amakomine yarabaye matoya, abandi bafungiwe mu bigo bya IGA, abandi bafungiwe ahahoze amashuri, abandi bafungiwe ahantu hose hashoboraga kuboneka akumba kuri komine, ngo ahaha ngo abantu bakoze jenoside ari benshi cyane. Uretse abatarahapfiriye muri kirya gihe, noneho nibwo bavugaga bati ibyiza hakwiriye kubaho inzego z'ubucamanza, akwiriye kongerwa abakozi, noneho bagacirwa imanza kugira ngo bagabanye nyine ubucucike. Ibyo bintu byarabaye. Habaye rero amahugurwa y'abayipeji, nicyo nashaka kugeraho, yabereye mu kigo cy'amahugurwa ahitwa i Murambi muri Gitarama. Nagira ngo mbabwire ko 80% mbihagazeho neza n'amaguru abiri, 80% bari abanyamurenge. Abenshi mu banyamurenge bihutiye kujya mu bayipeji. Ni n'uyu munsi dufite abavoka b'abanyamurenge, dufite kuri ubu ngubu n'abashinjacyaha, aba substitut, sinzi niba aba procureur mu Rwanda bakibaho, ariko reka tubite abashinjacyaha. Dufite abashinjacyaha benshi b'abanyamurenge. Ejo bundi aho haziyeho inzego za privé abahesha b'inkiko babita ngo ikibaho wisiye. Iyo aho habereyeho abahesha b'inkiko ba privé, nabwo ni murebe urutonde murasanga hafi yanyu abenshi barimo ari abanyamurenge. Abo bose ni produit zavuye muri biriya bigo by'amahugurwa i Murambi muri ya myaka ya 1986 1987, ntabwo nibuka neza. Amafaranga atagira ingano. Nubwo bajya bavuga ngo wenda uwitabye Imana cyangwa iki, bamucyo bazi ibyo bayakoreye, n'abandi bantu bagiye bakora muri izo projet muri Minijust. Muri buka cya gihe cy'amapikipiki twayitaga DT, sinzi niba akibaho, amapikipiki y'imyeru meza cyane, abenshi bari bayatunze bari bo. Noneho nujya kureba urasanga muri za muri enseignement, nkuko nari nabivuze, mu bwarimu urasanga ba-inspecteur de secteur amakomine akibaho. Nabwo urasanga tutabeshye tugereranyije 60% bari abanyamurenge. Murashaka kumbwira ko abo banyamurenge bari baraturutse hehe? Ndibuka muri byegereza hari ngira ngo nko muri za 89 88 89, niba bitaratutse muri 87, igihe habagaho za RDC Goma, igihe habagaho Babizima Karaha, igihe habagaho
twari dufite abavoka uruhuri mu Rwanda, harimo nabo nshaka kuvuga amazina, bari inshuti zanjye nyirizina twanasenganaga. Bose barashibutse baragenda bajya muri Kongo. Akajagari muri Kongo karatangira. Abo bantu n'igihe batangaga indangamuntu, nzi neza ko hari n'abaje kuzifata badafite naho basobanura bakomoka. Ibi rero kuri uyu munsi iyo u Rwanda rubabwiye ngo nanjye ngo u Rwanda, iyo Kagame ababwiye ngo n'ibyo bifobagane bindi bya Nduhungirehe, bya Mukurarinda, ba Yoranda Makoro wese namurenganya, nyine murumva ko ari Makoro, nta munyarwandakazi witwa Makoro, ibyo aribyo byose namwe murabizi. Abo bose nibo bavuga ngo hari abatutsi b'abanyekongo, nyamara mu minsi yashize bari abatutsi b'abanyarwanda banarutashye, biyitaga ko ari impunzi. None batangiye guhindura umuvuno bakajya kwitwa abatutsi b'abanyekongo. Impamvu nta yindi nuko around ukurikiranye impamvu igihugu cyinjiye mu ntambara, turasanga ibyo twebwe twashishikarizwaga turi abana turi abasore byo kuvuga ngo tuvuganire abatutsi baheze hanze, abantu bahunze bagateshwa ibyabo, bagatwikirwa amazu, inka zabo zikaribwa n'ibiki byose. Ndavuga twebwe twakuriye mu Rwanda, twari mu Rwanda, baratubeshyaga, ntabwo ari byo bari bakeneye. Umuntu wamenye uko indege yaguye itariki 6 z'ukwa kane 1994 kwa gatatu nijoro, ari buhite yibaza ati koko harwanirwaga kugira ngo abatutsi bari barahunze batahuke, cyangwa harwanirwaga kugira ngo Kinani nk'uko twamwitaga nyine abanza apfe, namara gupfa noneho abantu bafite ubutegetsi ku ngufu. Ibi byose iyo bakubwiye ngo abatutsi muri Kongo, abanyekongo rwandophone ngo niko basigaye babita, ngo bavuge ururimi rw'ikinyarwanda, ngo ubutaka bwabo ngo bwari u Rwanda, za version ni nyinshi cyane, ariko ikigamijwe ntabwo ari abo bantu. N'ubu wafata nk'uko nari maze kubivuga, wafata Kivu yose ukayihereza RDF na M23, bagashyiramo abategetsi bashaka nk'uko babikoze Goma ejo bundi, bakazanamo Rwanda nk'uko babivuze, bakazanamo twigeze kugira BCDI, murabizi twigeze kugira BCDI igoma, bakazanamo ibyo bashatse byose bakabishyira hariya na za mitiwe, ibyo bashaka byose bakabishyira hariya. Muratekereza ko abo barwandophone b'abanyekongo bagira agahenge? Ntabwo bishoboka. Muratekereza ko abo batutsi b'abanyekongo barimo n'abanyamurenge bagira agahenge? Ntabwo bishoboka. Icyatuma bagira agahenge ni kimwe cyonyine, kereka bacukuye cyangwa se bafashe ubutaka bwose bwa Kongo bakabucurika, bakayungururamo icyitwa ibuye ry'agaciro cyose kirangwa mu nda y'isi ya Kongo, bakikorera bakajyana i Kigali, ngo basigaye bafite ngo za rafineri, inuza inganda zitunganya za zahabu. None se ubu ngubu tuvuga ko zahabu yo mu Rukomo ariyo bubakiye uruganda muri Kigali? Tuvuga ko zahabu yo muri Nyungwe ariyo bubakiye uruganda muri Kigali? Ni ibiro bingahe se? Noneho ayo mabuye y'agaciro yose bakayazana i Kigali, bakayuriza u Rwanda, bakayuriza n'ibindi byose bashaka, bagaterura bakajyana imahanga, ku buryo muri Kongo bazumva ko ibisigaye ari nombe gusa, nta kabuye k'agaciro gasigayemo. Nibwo bwonyine abo bantu bazagira agaciro, nibwo bwonyine bazagira agahenge. Ese ibyo ngibyo byiteguye kubaho? Bizaba ryari? Abanyarwanda iki kintu nibakimenye. Nta unyankunda gusesengura ibintu nk'ibi ngibi, ariko iyo numvishe bavuga ngo Bukavu turayiraramo, murayiraramo ariko murayifata, mwibuke ko murayijyamo, nimumara kuyijyamo igisigaye ni ikihe? Ni amaraso ari bumeneke, kuko Bukavu ni igihugu, ni umujyi mu kindi gihugu. Kugira ngo muyijyemo muyiraremo murwanira kuyifata, ba nyirayo bararasa namwe murase. Ntabwo hari bupfe umututsi
w'umunyekongo, nta nubwo hari bupfe umunyekongo uvuga ikinyarwanda, hari bupfe ikiva amaraso cyose kiri muri ako karere. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo niho nyabwoko wa mugani w'abarundi, ni itsembabwoko, ni ukwica abantu. Dr Mukwege sinzi iyo aherereye kuri ubu ngubu yarabivuze kenshi cyane. Noneho mwebwe abari aho ngaho, abenshi narababwiye, abenshi barimo kurwana ziriya ntambara bavuye muri RDF, nta n'umwe uyikunda, nta n'umwe ubishaka, ariko bajyayo kibi na cyiza kuko bari hagati yo gupfa no kubaho. Tuvuge ko noneho rero icyo gihe ibintu byose bihindutse, noneho abo batutsi bakabona agahenge, wenda Kivu yose nibashaka babahe kugera Kinshasa bakahabaha. Mu Rwanda hazaba amahoro. Reka mbabwire igitumye mu Rwanda hatazaba amahoro. Igitumye mu Rwanda hatazabamo umutekano w'u Rwanda utazapfa ubayeho, ba nyiri buriya butaka mwateye mwavogereye, ndimo ndavuga abanyekongo, bazakora ku buryo bushobotse bwose. Vice Ministre w'ingabo yarabivuze, Perezida ubwe bwita Antoine Felix Tshisekedi yarabivuze. Bazavuga bati on va tuer sur Kigali. Baravuga bati intambara yaba haba ku butaka, haba mu mazi, haba mu kirere. Ejo bundi mujya gufata Goma, ibisasu byagwaga igisenyi, induru zavuze mwarazumvise, n'ubu inkovu zabyo ziracyahari, n'ubu abasenyewe nabyo baracyari, ngo mufite ngo ubugenge ngo bumira ibisasu. Nta mutekano uzaba muri Kigali kuko umunyekongo uzaba ari aho ngaho. Yese muzashyira ubuyobozi aho ngaho, ariko bazabatera mu Rwanda byanze bikunze. Qu'est-ce qui va muri? Ninde uzagwa muri iyo ntambara? Nta cyomoro uzagwa muri iriya ntambara, nta Jeannette Kagame uzagwa muri iriya ntambara, yewe na Kagame ubwe bwituretse ko asigaje iminsi mikeya nazagwa muri iriya ntambara. Nta mwana wo mu rugo rwe uzagwa muri iriya ntambara, ariko hazagwa abana ba bene ingofero, ni bene wanyu, niba abandi batazanye nabo muri 94, ni peut-être abazanye nabo ariko badafite icyo bavuze kuri iriya leta, nibo uzagwa. Banyarwanda, igikwiriye gukorwa mu Rwanda n'abanyarwanda, niba mushaka umutekano w'igihugu cyanyu. Kwicara mukavuga ngo M23 yabamaze, ngo ntabwo, ngo abanyekongo ngo ni abanyabwoba, ngo baraza ngo bakirukanka, ngo bazi guceza ndomboro gusa, ngo bazi biki. Ibyo ntabwo ari aferi yanyu banyarwanda. Nimurebe umutekano wanyu. Niba Kagame yaravuniye ibiti mu matwi agakomeza intambara mu gihugu cya Kongo, ubakaba afata uduce uko ashaka, atuza abanyarwanda muri Kongo uko abyumva n'igihe ashakiye, akaba yumva ko ngo araye ari butere Uvira. Ubwo twamaze kurangiza Kivu y'Amajyepfo, agiye gutera Uvira, uteye Uvira ubuteye Bujumbura. General Evariste Ndayishimiye yarabivuze ejo bundi, yaravuze ati bariya bo turaziranye, ntabwo ari abaturage bo mu Kirundo, uretse ko navuze ngo tubibutse izina Kirundo aho ryaturutse. Ntabwo ari abaturage bo mu Kirundo bazarundarunda abaturage bibugesera bakabapayiringa nk'uko bapayirinze intumbi muri iriya myaka y'1700. Ahubwo noneho bavuga ko uko Perezida Evariste Ndayishimiye abivuga, avuga ko guturuka ku rubibi rwa Tanzania mu ntara ya Nyanza-Lac bazaza bose bagahurira umupaka w'u Rwanda, bazabanza bacucume Bugesera, kubera ko Bugesera n'ubundi bavuga ko abagesera ari abantu babi batumvikana n'abarundi. Bazabanza bacucume Bugesera, hari ubwo abaturage bo mu Bugesera bazaba baziriki. Abaturage bo mu Bugesera bahuriye hehe n'umunyekongo uvuga ururimi rw'ikinyarwanda? Bazi batuko uwo munyekongo yageze muri Kongo, bazi batuko uwo munyekongo, uwo witwa umunyekongo yiswe umunyekongo. N'abanyamurenge se bazi se ko bazahurira hehe n'abanyamurenge? Bazi byabo n'abanyamurenge bihuriye hehe? Ni Felix Tshisekedi se wasuzuguye Kagame, ibyo bihuriye hehe? Niba rero Bukavu koko ifashwe, niba Kivu y'Amajyepfo ifashwe,
ikototera Uvira bikagera i Bujumbura yitwaje Red Tabara. Ese ingabo z'amahanga mujya mwumva mwibaza ko zizaza zijya kubavana mu birindiro muri Kongo? Ntabwo ariho zizajya. Abazaba bagiye muri Kongo, abazaba bamaze kwituza muri Kongo, nubwo kariya gace kazahora nyine muri movement mu kugenda bavanwa mu byabo bavamwe bajya handi, ariko abazaba bamaze kwicara muri Kongo bazatuza. Ahubwo igisigaye nk'uko Museveni yigeze kubivuga, bazajya guhandura ivunja barisange ku isoko yaryo. Nibwo muzumva rero ko intambara yagiye ikabasanga i Kigali, ikarenga i Kigali ikagera mu burengerazuba, no kuvuga za Kibungo za kera, ikava mu majyepfo ikagera mu majyaruguru, mu burasirazuba, mu burengerazuba, mu majyepfo, mu majyaruguru. Noneho abanyarwanda nibwo muzajya mwumva ko wahishiriye umurozi akabamara ku rubyaro, nubwo musigaje ruke. Ntabwo rero intambara izaza niba bavuga bati Chade yatanze abasirikare, niba bavuga bati Tanzania yatanze abasirikare. Numvishe mu Rwanda ejo bundi bihehe imisuzi ku binyamakuru by'ibifobagane bavuga ngo Tanzania ngo ntibumva ukuntu ngo Tanzania ngo yakohereza ngo abasirikare ngo kujya gufasha FDLR. Niba Tanzania izanye abasirikare, Chad ikazana abasirikare, Congo Brazzaville ikazana abasirikare, South Africa ikazana abasirikare, bose kandi bavuga bati igihugu cyaratewe, cyaravogerewe, bakaza kujya kureba uwakivogereye. Nta muntu n'umwe ushobora kuva i Rusizi ngo agere mu Rugwiro atabanjije kunyura za Gikongoro, za Butare, za Gitarama, ukagenda ukagera muri za Nyabugogo kugera mu Rugwiro. Murumva icyo bishaka gusobanura. Inkotanyi uko zaje murabizi, zaravuga ngo songa mbere mpaka Nyamibyose. Byagenze bite? Umuntu wari utuye Cyumba na Kivuye na Kiyombe na Mukarangi niwe wabinsubiza uyu munsi. Abo twabanye Kinihira muri Cyungo nibo babivuga uyu munsi. Abo twabanye Mugambazi nibo babivuga uyu munsi. Abo twabanye Nyacyonga na Rusine nibo babivuga uyu munsi. Kibari za Nyankenke nibo babivuga uyu munsi. Ubu rero uwo bitigeze bigeraho, je vous jure, uwo ari we wese biramugeraho. Abanyarwanda se muzicara muceceke muvuge ngo Perezida wa Afurika y'Epfo ashyigikiye FDLR kubera ko agiye gutabara igihugu mwavogereye? Muzicara muvuge ngo M23 irakaze, abanyekongo ntibazi kurwana, ngo barabacucuma koko ngo umuriro uraka? Iyo ufite inzu y'ibyatsi ujye ucunga neza uko umuturanyi acanye, kuko iyawe mu gitondo yafatwa. Abanyarwandakazi rero baravuga ngo agapfa kaburiwe n'impongo. Nimumenye neza ko nta mutekano u Rwanda ruzagira igihe cyose. Les aventuriers nkuko witwaga Ministre Kazimiri Bizimungu yabivuze. Umenya atari Kazimiri Bizimungu, umenya byaravuzwe na Habyarimana ubwe bwite. Habyarimana Perezida Kinani, umenya ari wavuze ngo ces aventuriers, inkotanyi ni abaventuriers. Niba mushaka ko izo aventure zikomeza zigakorerwa ku butaka bwa Kongo, murare muzi neza ko ibyo bintu birara bigeze iwanyu. Hanyuma mumenye neza ko umutekano muke wa Kongo ni umutekano muke w'u Rwanda. Umutekano muke wa Kivu ni umutekano muke, believe me, wa Rwamagana hirya kure cyane. Abanyarwanda mwese ibyo bintu bizabageraho. Reka mbanze mbabwire, mutora umukuru w'igihugu cyanyu ntawe natoye habe na rimwe, ndavuga Kagame. Mutora umukuru w'igihugu cyanyu akababeshyera ko mwamutoye 100%, akababeshyera ko mumukunda, akirirwa ashinyitse amenyo y'amaterano atembera muri ka free zone aho mwita mu Marangi, mudashobora kwasunutsa amazuru. Bura n'ubutaka bw'igihugu cyanyu. Kandi mumenye ko mbere ya Kagame hahoza abandi, na nyuma ya Kagame hazaza abandi. Ikibabaje nuko muzagenda mu bujiji mukamukurikira. Reka nongere mvuge ngo akapfa kaburiwe n'impongo.
reka dukomeze tujye ku ngingo yacu ya kabiri. Ese ibibera muri Kongo byaba ari bishyashya mu mateka y'intambara ku isi? Aka kabazo nako nakibajijeho. Nifashisha inkuru nahawe n'umukunzi w'ibiganiro byacu, akaba umusaza w'umupasiteri w'inararibonye, ntabwo nshaka gusubiramo amazina ye, yanyihanangirije. Aravuga ati iyi strategie na tactique byakoreshejwe n'uwitwa Stalin mu gihe cya URSS cyangwa igihe cy'Uburusiya bwa none. Ati yarayikoresheje mu mwaka w'1943. Datumbyara yari afite umwaka umwe gusa. Areka ingabo za Hitler mu Budage zirinjira, zicaraho zishaka, zikora ibyo bishaka, zifata imyigi myinshi, we yibereye ku ruhande arimo yisuganya, yegeranya ibikoresho. Icyakurikiyeho ni iki? Twese turakizi. Ingabo za URSS, ni ukuvuga ingabo z'Uburusiya bwa none, zaramuvudukana, zivudukana Hitler, zivudukana Umudage, ziyobowe na Stalin. Zaramuvudukanye, baza kumugeza mu Budage, bavanaho ubutegetsi bwa Hitler. Iyo rero uyu musaza navuga ko ari umupasiteri wanyohereje iyi nkuru. Iyo rero akaba ngo ariyo nama nziza Perezida Felix Antoine Tshisekedi yabashije kwigira. Mushobora kuvuga ngo ni injiji, mushobora kuvuga ngo baravuga ibintu ntibabigereho, mushobora kuvuga ngo bagira gute, mushobora kuvuga ngo bafashe hano bafashe na hariya, ariko murarye muri menge. Iyo bababwira bati Perezida wa Chad yarababwiye ati muze mufate ingabo uko mubyumva, Tanzania iti ntabwo Burundi bwaterwa tureba, Afrika y'Epfo iti abantu bacu bapfuye turabahorera kibi na cyiza. Numvisha abanyarwanda none mwiheye imisuzi muvuga ngo amashyaka ya opposition muri Afrika y'Epfo cyangwa ngo abadepite muri Afrika y'Epfo ngo bahakanye ko, ngo bategetse ko ingabo zabo zitaha muri riri. Ingabo zirahari ndetse zajyanye n'ibikoresho plus sophistiqué uko mwabitekerezaga. Ibyo rero nibyo bizaza bijya hejuru y'abanyarwanda. Ntabwo Kongo izongera kudepansa cyangwa se gutakaza ibyayo ishaka ibyo bikoresho. Mwumvishe neza igihe hariho inama y'ubugira kabiri, kubera ko iriya nama yabaye kabiri mu byibuke, inama ya Conseil de sécurité des Nations Unies, nyuma ya présentation ya ministre wa coopération wa Congo Madame Thérèse Kayikwamba Wagner. Ubwo yamaraga gukora présentation ye asobanura uko u Rwanda ari rwo rwabateye, abandi bafashe amagambo, harimo n'uwari uhagarariye guverinoma y'Uburusiya. Yaravuze ati abanyarwanda mukwiriye kuvana ingabo zanyu ku butaka bwa Kongo. Munyihangane ngiye kukavuga mu Cyongereza, yaravuze ngo or else, niko kuvuga ngo cyangwa, agashyiraho twa tudomo dutatu, niko kuvuga ngo cyangwa. Ni nkaho yavuze ati ahasigaye biramutse bitabaye muzirebe mwimenye. Uyu musaza arakomeza avuga ati natwe abanyarwanda tugiye gutabarwa. Abanyarwanda tugiye gutabarwa mu buhe buryo? Ni ukuvuga ngo iriya strategie Kongo yafashe yo kubareka mukinjira uko mushaka, mugafata imigi, noneho skandali yabaye ejo ubwo mwinjiraga muri Bukavu, apparemment ngo abasirikare bamwe ngo ba FRDC ngo bakomeje bitambukiye urw'amaguru barigendera, batwara ibyo bashoboye ibyo badashoboye babitaho ngaho. Niko kuvuga iki? Niko kuvuga ngo aho ngaho mwiyita ngo mwarafashe muri ubwo busandire bwa Nuzenye bwa Kavumu n'ibindi, ils ont cédé. Ariko ikibazo ni kangahe, ni gihe kingana iki muzamara hariya?
muri uko rero kubahindukirana, muri uko kuza kubegeranya, muritonde bitazamera nk'iby'Abarusiya bagiye bakarinda bagera mu Budage bakavuga bati noneho kugira ngo tubereke ko ibintu byose bishoboka, baterura Hitler bakubita umwanda ku ruhande, barongera bategura ubundi butegetsi bw'Ubudage. Ayo niyo mateka azwi mu rwego rw'isi. Ingamba n'amayeri yo gutwika no kwigabiza ibintu, gusenya amazu, abaturage bagaterwa ubwoba, bagahunga imijyi na za lokalite zabo, ingabo zigata intwaro n'ibirindiro zikiyirukira zikigendera. Ibi byose ntabwo ari umwihariko wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ni ibintu byigezeho kuva mu mateka, byigeze kubaho kuva mu mateka ya Stalin na Hitler, kuva mu mateka ya URSS cyangwa se y'Uburusiya bwa none n'Ubudage. Ni ibintu byigeze kuvaho mu myaka y'1943. Navuga ngo data umbyara yarafite imyaka 2 nta kiriho, Imana imuhiruko ridashira. Ndashaka kugira ngo mbereke ko ibi bintu ntabwo ari ibintu bibaye uyu munsi. Niba byarabaye bikabira isomo Abadage uyu munsi, Hitler akitwa amateka, murarye muri menge. Abakomando rero kumva ngo ko abakomando, ibi byose ntabwo ari umwihariko wa Kongo nyine nk'uko nabivugaga, nta nubwo ari n'ubugwari bw'ingabo za FARDC, ahubwo zisanga hari imyiteguro itaragerwaho. Mu Gifaransa baravuga ngo ushaka gusimbuka neza arabanza agatera intambwe nkeya agasubira inyuma akagaruka azimiza, babyita kuzimiza. Niba hari uwigeze abona urukiramende simbizi, urabanza ugasubira inyuma intambwe nkeya ukagaruka uzimiza, utumbagira kandi ukarurenga. Ntabwo rero ibi bintu ari umwihariko wa FARDC, ahubwo nuko FARDC ubwayo yarebye igira iki ikabona ikavuga iti okay, turabibonye noneho hari ikintu kibura, reka twisuganye twongere tukegeranye, aho kugira ngo batakaze abantu babo n'ibikoresho baraswa, bahitamo ropli niki kwiropliya, bahitamo gukora ropli bagasubira inyuma. Noneho babandi bahobagirana babwiye ko abantu ba RDF barwana hariya, nta numwe urwana hariya abishaka, bose babaje ku gitsure. Noneho babandi rero baje nk'abiyahura, babavanturiye nk'uko Habyarimana yabise cyangwa Kazimiri Bizimungu yabise, sinibuko wabivuze. Noneho babavanturiye bakaza bagakora aventure, bakicara hariya bakajyamo, bakazana wa muhirimbire ngo ni Willy Ngoma, akajya muri stade agaceza, noneho agaceza agatangira kubyina victoire, kubyina insinzi. Uwanditse ubutumwa rero arangiza agira ati Felix Antoine Tshisekedi wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo muri Gashyantare, uyu ni ukuvuga uku kwezi turimo, umwaka wa 2025, atireka umwanzi witwaje intwaro yinjire mu mujyi wa Goma no mu mujyi wa Bukavu atarwanye, ahasigaye umuhe akanya yifotoze nawe uzamuturumbukane. Nibutse umugani w'igifaransa nanone wavuzwe na vice president pas vice president, vice ministre wa défense wa Congo, aho yavuze ati il y a pas de victoire. Yaravuze ati nta nsinzi ibaho umuntu atayiharaniye. Iyo ari insinzi utibiyuhiye akuya, ntabwo ari insinzi. Uwitwa Stalin wo mu Burusiya yakurikije buriya buryo cyangwa se iriya strategy mu 1943, yemerera ingabo z'Abadage na Hitler kwinjira no gufata imijyi myinshi. Yari ahugiye gusa hagati yo gukusanya umutungo n'ibikoresho n'utundi twangombwa. Ibyakurikiyeho namaze kubivuga hariya. Ingabo za Stalin zashushubikanyije ingabo za Hitler, ntibarangirije aho ngaho, bagiye mu Budage baravuga bati reka tubanze tuvane umwanda mu nzira, hanyuma dushyireho ubutegetsi abantu bashobora kumva. Izi ni inama nziza ku nshuti zacu zo muri Kongo.
uwaduhaye ubutumwa arakomeza avuga ati natwe tuzakizwa ubuhungiro bwacu bumaze igihe butumereye nabi. Uyu muntu ari mu buhungiro. Nimwumve namwe Staline wa none yirukanse akavana Hitler mu nzira n'utundi tuntu turi aho ngaho na bya bindi byose byiyita intore bakavana mu nzira. Yamara kuvana mu nzira, mwumve namwe ikizaba gisigaye. Ni ukuvuga ngo babandi bitwaga ko barwanya igihugu, babandi ngo bavuga gusa batazi ibyo gukora, babandi bazaza badefira batembera neza mu Rwanda rwabo nta n'usitara kwibuye. Nifuza ko tujya ku yindi nkuru nanone ivuga noneho ko Kagame mu minsi ye ya nyuma ubu arimo kubaho mu kato. Kagame asigaye noneho abura umwanya kuri table d'honneur, muzi n'ukuntu ayikunda. Félix Antoine Tshisekedi, perezida wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo, ejo bundi murabizi yari yitabiriye inama y'umutekano y'i Munich mu Budage, nyuma yo kwitabira ihuriro ry'ubukungu ku isi ryabereye ahitwa Davos muri Mutarama. Uruhare rw'ububanyi n'amahanga mu mutekano w'akarere n'ingamba zako zo gukemura ibibazo biri mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bitandukanye nuko Paul Kagame akomeje kwigunga. Perezida w'u Rwanda utarigeze atumirwa muri ibyo birori byombi, haba i Davos haba na Munich. Uku kutagaragara ku rwego mpuzamahanga birashimangira cyane ko Kagame agenda ahungabana. Ibyo bikaba byerekana ko ihinduka rikomeye rya politike mu karere k'ibiyaga bigari ryagize akamaro. Inama y'umutekano y'i Munich yatangiye nyine umusibo ejo, no ku munsi w'ejo pardon. Félix Antoine Tshisekedi yari yagiyeyo, igomba kuzarangira umunsi w'ejo ku cyumweru itariki 16 Gashyantare. Ni ikintu cy'ingenzi gihuza abayobozi b'isi kugira ngo baganire ku bibazo bya politike. Uruhare rwa Tshisekedi muri iki gikorwa rwari ingirakamaro kuko rugaragaza impinduka muri politike. Ndimo kuvuga ngo rwari ingirakamaro kuko yabaye depeshe biba ngombwa ko agaruka, kubera ko les aventuriers nk'uko nabibabwiye bari yabiyahuzi bari bamaze kuvuga ko ngo bagiye kumarsha muri Kivu y'Amajyepfo, ndetse ngo barara bigaruriye umujyi wa Bukavu. Marezima ntabwo ariko byagenze, bawurayemo, imirwano irakomeza muri uyu mujyi. Aha niyo mpamvu ndimo kuvuga ko uruhare rwa Tshisekedi muri kiriya gikorwa ari ingirakamaro kuko rugaragaza impinduka muri politike y'ububanyi n'amahanga ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, cyane cyane mu bijyanye no gucunga ibibazo biherereye mu karere. Kubura kwa Perezida Paul Kagame, kudahabwa ubutumire, akaba yarigeze kujya yitabira zino nama mu bihe byashize, birimo kwerekana ko uyu mugabo he's finished, he's expired, yamaze gutakaza agaciro. Iki rero kikaba ari ikimenyetso kinini cyane cyerekana ko akato mpuzamahanga kagaragarizwa Paul Kagame, umugabo wari usanzwe afite igitinyiro, akunda kugaragara kuri za table d'honneur nk'uko abyivugira, akunda kumarisha kuri tapi rouge. Uyu mugabo utarigeze aboneka i Munich, ntaboneke Davos, ubu akaba asigaye mu by'ukuri agenda yububa za Katari. Muzi ko ejo bundi avuye Doha, ejo akaba yikojeje muri Ethiopia, ahantu nyine agenda agifite ba bantu badashobotse nyine bamwumva, rimwe na rimwe banavuga ururimi rumwe nawe. Kagame ari mu ntambara muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo, akaba atarabonetse muri iriya nama ya Tshisekedi yitabiriye. Ni imwe mu mpamvu z'uko yahawe akato kubera intambara zibera nyine mu karere. Unarebye cyane cyane ku ruhare rwe muri ayo makimbirane cyangwa se muri izo ntambara zo mu karere. Nubwo Tshisekedi byabaye ngombwa ko agaruka nk'uko nabimaze kubabwira mu gihugu kubera ikibazo cy'intambara za Kagame, ariko i Munich
yari yahakiranywe ishema kandi yaserukiye igihugu cye ndetse yasize anatanze n'ubutumwa. Kuba Kagame ameze nk'intabwa ku rwego rw'isi byiyongera nanone kuko atagitumirwa muri ariya manama ya za Davos na za Munich nk'uko twari tumaze kubivuga, ibintu yari asanzwe amenyereye. Kuba adahari rero bishimangira neza ku isi yose itakunze uruhare rwe mu ntambara akomeje guteza mu karere. Ku ruhande rw'u Rwanda mu kibazo cy'uburasirazuba bwa Kongo, aho ibirego byo gushyigikira inyeshyamba za M23 byangije mu buryo bugaragara umubano n'ibihugu binyuranye by'isi. Byagaragajwe nanone no kwigarurira umujyi wa Goma n'utundi duce tw'intara ya Kivu y'Amajyaruguru, none ubu ngubu bakaba barimo bototera uduce twa Kivu y'Amajyepfo. Mu by'ukuri rero abanyarwandakazi, ahangaha turimo turadiringa, niko basigaye bavuga, turimo turahangana n'ibibazo bibiri. Ikibazo cy'umutegetsi udashobotse utukisha mu by'ukuri izina ry'u Rwanda, ikibazo cy'umutekano ushobora kutuviramo impfu z'abanyarwanda benshi kubera aventure z'uyu mutegetsi utumva. Aka gatatu ni ikibazo cy'uko abanyarwanda bameze nk'abandi bavuga ngo igihoni nticyumva ihone, cyangwa ngo amatwi y'ihene yumvira gusa ku mbabura. Abanyarwanda bari mu gihugu bagikomeza gushyigikira uyu Hitler wo muri ibi bihe, nabo barimo barakururira akaga igihugu cyabo. Ibi ni ibibazo bitatu abanyarwanda barimo guhangana nabyo. Hanyuma rero igikwiriye gukorwa n'iki? Nuko abanyarwanda bisubiraho, kuko Kagame we ntibigishoboka. Nuko nanone abitwa ko baharanira impinduka, umuntu atitaye ngo umubarizwa mu buhe muryango, murihe shyaka, uri mu kihe gihugu, uri mu buhe bwoko, wavuye mu kihe gihugu, ndavuga muri za 1994, wize amashuri angana iki, nuko uwo ari we wese ufite ahantu avugira agomba kuzamura ijwi rye akavuga ati ibi bintu ndabihakanye. Tukajya hagaragara twese tukavuga tuti Banyekongo nta kibazo dufitanye namwe. Nimubona abanyarwanda bari mu Rwanda baririmba Kagame, bemeza ko Kagame ibintu byacitse, cyangwa mukabona abana bacu nabo tuvindimwe nabo tugira ibyo dupfana baje kurwana mu gihugu, mujye kumenya ko ari ingaruzwa muheto za Kagame. Tuzaba dutsindagiye icya kindi Perezida Felix Antoine Tshisekedi avuga ati nta kintu mpfa n'abanyarwanda, ngipfa n'uyoboye igihugu cy'u Rwanda. Igihe kibaye kinini cyane u Rwanda rutobanga Kongo kuva muri 1956, ahasigaye naho abanyarwanda tugomba guhagarara tukabyanga kandi tukemeza abanyekongo ko turi kumwe nabo. Ibi bizaha imbaraga Felix Antoine Tshisekedi n'ubutegetsi bwa Kongo, kugira ngo noneho nkuko uyu musaza w'umupasiteri yabivuze, kugira ngo noneho badufashe bafungurira amayira abanyarwanda basubire mu gihugu cyabo bemye, batagombeye kujya muri kururu na piku hagati yabo na Kagame. Reka nshimira abantu bose bakurikiye iki kiganiro, nkomeze kubashishikariza nk'uko uyu musaza w'umupasiteri yabikoze, ndamushimira cyane. Nkomeze kubashishikariza kuduhereza ibitekerezo byanyu, natwe tujye hagaragara tubivuge, isi yose ibimenye, nguko ko twe tuzarwana urugamba rwacu tutagombeye kwikorera intwaro. Abanyarwandakazi, uretse no kuba zica zikamena amaraso, ziranahenda, zisaba ubushobozi tudafite, cyangwa se niyo twanabugira twakagombye gukoresha ibindi. Ibihe byiza rero, weekend nziza cyane, icyumweru cyiza ku bamaze kugitangira n'abandi mwese. Twongere duhure mu biganiro byacu by'ejo i Pretoria muri Afurika y'Epfo. Amazina yanjye nitwa Claude Maria Bernardo Kayitare. RNC ihuriro nyarwanda ku isonga mu guhuza abana b'u Rwanda. Twese urubyiruko namwe babyeyi muhaguruke, bijyana na wazenyo
yote amkeni, tusonge mbele kwa mapambano, tutashinda. Morale juu juu, RNC ni chama, jiunge nasi tukomboe.